Buri tariki zirindwi Mata, u Rwanda rutangira igihe cy'iminsi 100 cyo kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi muri Mata 1994. Ubu turi mu cyumweru cyo kwibuka ku nshuro ya 30 inzirakarengane zirenga miliyoni z'Abatutsi zaburiye ubuzima muri iyo Jenoside yakorewe Abatutsi muri uwo mwaka. Nubwo igihugu cyakoze byinshi kikunga Abanyarwanda kandi tukaba tukiyubaka, tukaba tutaraheranwe n'agahinda n'amacakubiri, ni byiza kumenya no kuzirikana amateka mabi yaranze u Rwanda, akaza no kuvamo Jenoside nk'indunduro, Abatutsi bakayiburiramo ubuzima ari benshi. Muri ayo mateka mabi rero harimo ku isonga politiki mbi y'ivanguramoko ndetse no kurutisha abantu abandi hashingiye ku moko n'inkomoko, iyi yimakajwe n'ubutegetsi bw'u Rwanda muri Repubulika ya mbere n'iya kabiri. Iryo vangura ndetse n'amacakubiri yari arikurikiye byasenye umurunga w'ubumwe Abanyarwanda bahoranye. Ibi byatumye Abatutsi bibasirwa kandi barangwa, bakajya bagabwaho ibitero byo kubasahura, bakabatwikira amazu, bakabamenesha, birukanwa mu mashuri n'imirimo bazira gusa ko ari Abatutsi, n'ubundi bugizi bwa nabi bwamaze igihe kirekire. Ikaze rero kuri cano Ikinyarwanda n'umuco nyarwanda. Uyu munsi reka turebe ku mateka y'imitwe y'interahamwe n'impuzamugambi yagize uruhare rukomeye muri Jenoside yakorewe Abatutsi kuva tariki 7 Mata muri 1994 kugera ihagaritswe n'inkotanyi muri Nyakanga uwo mwaka. Turareba ukuntu gahunda yiswe yo kumara abaturage ubwoba no kubatoza ibya gisirikare ngo birwaneho bahangana n'inkotanyi yiswe Autodefense Civile yatije umurindi ubukana interahamwe zari zifite, ndetse bikaza no kurushaho gutuma Jenoside yakorewe Abatutsi iba ku kigero cyo hejuru cyane. Ibyo ni byo turi bubonere muri iki kiganiro cy'uno munsi. Iyo mitwe rero ibiri y'urubyiruko ubundi rwakabaye imbaraga z'igihugu zicyubaka kandi zikagiteza imbere, yahekuye u Rwanda bitavugwa, yica Abatutsi benshi kuva ubwo yashingwaga ahagana mu 1992 kugera kuri Karundura kabaye Jenoside yakorewe Abatutsi muri 1994. Ese ubundi iyo mitwe ibiri interahamwe n'impuzamugambi yavutse ite? Yabayeho ryari? Ni ruhare ki se yagize mu gutsemba Abatutsi muri Jenoside yabakorewe? Ese ni uruhe ruhare ubutegetsi bwariho, abasirikare n'abanyapolitiki mu rwego rwo hejuru bagize mu gushyigikira ubwicanyi bwakozwe n'iyi mitwe ibiri y'urubyiruko? Reka tubirebe mu buryo burambuye. Ubundi ushobora nko kwibaza uti ese izi nterahamwe tuvuga ni iki? Zaje zite? Umutwe w'interahamwe wari ugizwe n'urubyiruko, ni umutwe mwumvise ko wahekuye u Rwanda ugahitana Abatutsi benshi muri Jenoside yakorewe Abatutsi. Ubundi wavutse mu mpera z'umwaka w'1991. Wari umutwe w'urubyiruko rw'ishyaka rya MRND rya Perezida Habyarimana Juvenal ryari rimaranye ubutegetsi imyaka irenga 18 mu Rwanda. Nyuma y'uko rero hadutse inkubiri y'amashyaka menshi yo muri 1991, amashyaka yari akomeye nka MRND yari ku butegetsi ndetse na CDR batangiye gutoza urubyiruko rwo muri ayo mashyaka amatwara akarishye y'ubuhezanguni n'urwango ku Batutsi. Ku itariki 9 Nyakanga muri 1991 habaye inama yahuje abayobozi b'igisirikare, gendarmerie, abo muri Presidence n'izindi nzego z'umutekano. Iyo nama yayobowe na Colonel Ndindiriyimana wari Minisitiri w'Umutekano, yize ku buryo hatangira ibikorwa byo gutoza interahamwe nk'uko ngo Perezida wa Repubulika Juvenal Habyarimana yari yarabyifuje, kugira ngo izo nterahamwe zitozwe ngo hatazongera kugira utinyuka gutera u Rwanda uko yiboneye. Byageze rero tariki 29 Nzeri muri uwo mwaka muri 1991 hamaze gutoranywa abasore 1760 bari gutozwa nk'interahamwe mu Mutara honyine muri komini nkeya. Urumva ko abatowe mu bindi bice by'igihugu nabo bari benshi. Ibi byagaragajwe na raporo ya Colonel Nzabimana wari uyoboye ingabo muri iyo perefegitura y'Umutara, ayiha Minisitiri w'Ingabo
yari ikubiyemo rero iyo mibare y'abantu batoranyijwe kugira ngo bazajye mu nterahamwe. Ibyumbaho abajyaga mu nterahamwe batoranywaga mu ibanga bakoherezwa gutorezwa mu kigo cya gisirikare cya Gabiro. Nk'uko rero twabibonye mu kiganiro twakoze kivuga ku mategeko 10 y'abahutu, aya yashyizweho na Joseph Habyarimana Gitera watangije byeruye ingengabitekerezo y'urwango ku Batutsi. Hari abanyepolitiki bakomeye n'abasirikare bakuru b'abahezanguni b'abahutu bakomeje kubiba mu rubyiruko rw'abahutu ingengabitekerezo y'urwango n'amacakubiri byose byibasiraga Abatutsi. Ngiyo rero incamake y'umutwe w'interahamwe mwumvise wagize uruhare rukomeye muri jenoside yakorewe Abatutsi. Gusa si interahamwe gusa kuko hari n'abitwaga impuzamugambi. Ubundi iyi mitwe yari ifite amazina meza mu Kinyarwanda nk'impuzamugambi. Urumva ni abantu bahuje umugambi, basenyera umugozi umwe, bafite intego imwe bakabaye bageraho. Ikibabaje kandi giteye agahinda ni uko iyo ntego yabaye mbi yo gukora jenoside yakorewe Abatutsi. Izi rero impuzamugambi zo zari umutwe witwaraga gisirikare w'urubyiruko rwo mu ishyaka rya CDR, yari Coalition pour la Défense de la République. Byashinzwe uyu mutwe nyine w'impuzamugambi washinzwe mu 1992 nyuma y'inkubiri y'amashyaka menshi yatangiye muri 1991 twigeze kuvuga haruguru. Nubwo uyu mutwe utari wagutse cyane nk'interahamwe, nawo wagiraga amatwara amwe n'ay'interahamwe ndetse n'amahame y'amacakubiri n'urwango ku Batutsi, kubibasira no kubica muri jenoside yabakorewe muri 1994. Iyo mitwe yombi rero yagize uruhare rukomeye muri jenoside yakorewe Abatutsi. Bishe Abatutsi mu ngo zabo aho babaga bahungiye, bashinze kandi za bariyeri hirya no hino mu gihugu zicirwagaho Abatutsi, bafashe ku ngufu abagore n'abakobwa b'Abatutsikazi mbere yo kubica urubozo, basahura ingo n'imiryango by'Abatutsi n'ibindi byaha byinshi bya jenoside tutavuga ngo turondore ariko by'indengakamere. Aba rero babikoze bashyigikiwe kandi hari ibibatiza umurindi bitandukanye byari biri mu gihugu bishingiye ahanini kuri politiki mbi n'ubuyobozi bwimakaza ivanguramoko n'urwango ku Batutsi. Mu byabatije rero umurindi harimo nko gutozwa no guhabwa intwaro, kuko iyi mitwe yombi yatozwaga kandi igahabwa intwaro n'ubutegetsi biciye mu gisirikare n'umutwe w'abarindaga umukuru w'igihugu. Ibi byatumaga bagira imyitozo ihagije yo kurwana no kwica bakoresheje intwaro zirimo n'imbunda na za grenade baje no guhabwa ku bwinshi. Umva rero ko ari ibintu abaturage bonyine batari kwishoboza bidashyigikiwe n'ubutegetsi. Iyo uru rubyiruko rudatozwa ibya gisirikare ntirunabibwemo ingengabitekerezo yo kwanga Abatutsi no kubica, birashoboka ko jenoside yakorewe Abatutsi itari kugira ubukana nk'ubwo yagize. Ikindi kintu cyatije umurindi iyi mitwe y'interahamwe n'impuzamugambi ni inkubiri y'ikiswe Hutu Power. Aya akaba ari amatwara akabije yo kwivangura no gushyigikira ingengabitekerezo yo kurutisha Abahutu Abatutsi no kubavangura hagamijwe gushyira imbere cyane cyane inyungu zidasubirwaho z'Abahutu no gukandamiza Abatutsi. Iyi ngengabitekerezo ya Hutu Power yari ishingiye cyane ku mategeko 10 y'Abahutu yongeye kwandikwa mu 1990 na Ngeze Hasani wari umunyamakuru wa Kangura. Hutu Power yakwirakwijwe n'abanyapolitiki bakomeye mu mashyaka yashyiraga imbere inyungu z'Abahutu nka Karamira Froduwari wari visi perezida wa MDR. Uyu yaje no guhamwa n'ibyaha byinshi bya jenoside yakorewe Abatutsi, ahanishwa igihano cy'urupfu muri Mata 1998. Iyi ngengabitekerezo kandi yashishikarizaga urubyiruko rw'Abahutu n'abaturage b'Abahutu muri rusange gukumira Umututsi bitaga umwanzi washakaga kwambura ubutegetsi. Inyigisho z'abanyapolitiki n'iyo Hutu Power byarushijeho kubiba urwango mu rubyiruko rw'interahamwe ndetse n'urw'impuzamugambi, maze bica Abatutsi benshi muri jenoside muri 1994. Batijwe kandi umurindi na gahunda yashyizweho na leta yiswe Autodefense Civile. Iyi hari nyuma y'uko FPR Inkotanyi itangije urugamba rwo kubohora u Rwanda mu Kwakira mwaka w'1990. Ubutegetsi bw'u Rwanda rero bwatangiye kwikoma Abatutsi
buvuga ko ari ibyitso by'inkotanyi ndetse ko bamwe batangira kubishyiramo bavuga ko umwanzi w'igihugu ari umututsi wese aho ava akagera. Ni muri urwo rwego rero leta y'u Rwanda yashyizeho gahunda yiswe autodefense civile, yiswe gahunda yo gutoza abaturage gushiruka ubwoba no kwirwanaho. Iyo yashyizwe mu bikorwa mu 1991. Gahunda ya autodefense civile yaranzwe no gutoza abaturage imirwano n'ibya gisirikare ndetse no kubaha imbunda aba bari biganjemo urubyiruko hagamijwe kugira ngo bazakoreshwe mu bwicanyi. Iyi gahunda rero yagize uruhare rukomeye mu gutegura no gushyira mu bikorwa jenoside yakorewe abatutsi. Yagize umurego mwinshi autodefense civile tuvuga ku butegetsi bwa leta y'abatabazi yari iyobowe na Kambanda Jean wari minisitiri w'intebe kuva muri Mata kugera muri Nyakanga muri 1994. Uyu Kambanda Jean ku mugaragaro niwe watangije ibikorwa byo kunyanyagiza imbunda n'izindi ntwaro mu baturage no kubatoza ibya gisirikare ngo birwaneho nk'uko yabivugaga. Yabwiraga abaturage b'abahutu ko inkotanyi zishaka kubamarira ku icumu, bityo ko bakwiye gutozwa ibya gisirikare kandi bagashiruka ubwoba, bagafata imbunda bagahangana nazo, zarasa ntibabunde ahubwo nabo bakazirasa. Imbunda ntiyagombaga kuba iy'umusirikare gusa, ahubwo buri muturage yagombaga kugira imbunda ye barasa nawe akabarasa. Ikindi kintu cyatije umurindi interahamwe n'impuzamugambi n'ibindi bikorwa byaganishije muri jenoside yakorewe abatutsi twibuka none ni imbwirwaruhame zikarishye z'abanyepolitiki n'abari incabwenge muri repubulika zombi, iya mbere n'iya kabiri. Twavuga rero nk'ibyo mwumvishe natwe twagarutseho haruguru by'amategeko 10 y'abahutu yashyizweho na Yozefu Habyarimana Gitera muri 1959. Aya akaza no gushimangirwa na Ngeze Hasani wongeye kuyasohora mu kinyamakuru cya Kangura mu 1990. Hari kandi imbwirwaruhame ya Matayo Ngirumpatse wari visi perezida wa MRND bavugaga ko yatanze amabwiriza ko interahamwe zagombaga gukwira hose mu makomini y'igihugu. Mwumvise n'ijambo ryuzuye urwango ku batutsi Bwana Leon Mugesera yavugiye ku Kabaya muri 1992, aho muri iryo jambo hari aho yagize ati umuntu udatemye ijosi niwe uzatema iryawe. Urumva ko yashishikarizaga bitaziguye abahutu kwica abatutsi. Hari kandi intero yo gukora akazi, ibi byasobanuraga kwica abatutsi, yakoreshejwe n'abayobozi barimo Sindikubwabo Theodore wari perezida muri leta y'abatabazi, Minisitiri Paulina Nyiramasuhuko wari minisitiri w'umuryango n'iterambere ry'umugore n'abandi bayobozi benshi. Uyu Nyiramasuhuko we yanashishikarije interahamwe gufata abatutsikazi ku ngufu mbere yo kubica. Gusa uko byagenze kose, politiki mbi y'ivanguramoko, urwango ku batutsi no kunyanyagiza intwaro mu baturage byagejeje u Rwanda muri jenoside yakorewe abatutsi, ihitana inzirakarengane z'abatutsi zirenga miliyoni. Aba nibo twibuka none muri iki gihe cyo kwibuka. Urubyiruko rw'u Rwanda rw'ubu rukwiye kwigira kuri ayo mateka mabi bagenzi babo bo mu nterahamwe n'impuzamugambi bakoze, kugira ngo bo barusheho kwimakaza ubumwe n'urukundo, bakorera u Rwanda kandi baruteze imbere bazira ivanguramoko n'urwango k'uwo ari we wese. Twihanganishije cyane abarokotse jenoside yakorewe abatutsi n'abanyarwanda bose muri rusange muri iki gihe kitoroheye imitima cyo kwibuka. Dukomeze kwibuka, twiyubaka.